Katwakire Kandi na Musa. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Kandi na Musa. Murakoze, nitwe Musikandi. Nanjye nitwa Musa. Turi impanga. Mu rugo ni induba rwose, simbigarukaho. Ese biransa. Ako se Musa, bano bantu uko mbona bakonje, bimeze bite? Urumva duheru, ntago ni show nibwo itangiye, ntago nyine nta nubwo duheruka gukora. Niyo mpamvu. Eh. I'm sorry, ntabwo nari nzi icyabiteye. Basi se muracyadukunda nka mbere? Shayo nsanga mutadukunda. Sasa murabona nyine, waba uri umwemera, waba utemera, uri n'umwemera gato, usenga cyangwa udasenga, twese twizera ikintu kimwe gusa: twemera yuko abantu bose bapfuye bazazuka. Gusa ikintu gitangaje ku munsi wo kuzuka ni ukuntu abantu bose bazazuka uko baremwe. Hera hano imbere. Yego se. Aha. Usanga biriya nibwo tuzanamenya muri icyo gihe niba hariya kuru yari uwa nyawe ese. Urukara rwa kita rwari urukara. Yego, tukamenya ngo hariya amabere ya Kasuku ese bimeze bite, eh? Tukamenya ibyo ari byo. Hari n'igihe tuzasanga byari prank. Noneho murabona byanga byakunda nk'uko mubyumva nyine, wumva ari abazaba ari ukuzuka, yaba warashyinguwe muri regira, yaba warashyinguwe muri VIP mu Kinyarwanda, ubwo regira. Regira. Nyamirambo, Gacurabwenge. Handi biba n'imisaraba. Yego. Ehe. Hanyuma VIP? Ba Muyoboke. Aba ngaba nyine n'abacita bari abajyayo muri VIP. Za Rusororo iyo za ngiyo. Rusororo aho ngaho, c'est fini, biba birangiye. Noneho azaba ari event ya hatari ku buryo nta kirori n'ubundi kijya kibura bemusi nk'uko mubizi. Ubwo bazatumira abantu b'aba legend, kandi ubwo urumva nta byo kuvuga ngo turashakira kure, tuzareba abo dusanzwe dukoresha mu isi bisanzwe, aribo n'ubundi bakomeza bajya kudutwikira mu ijuru. Muri entertainment rusange. Entertainment. N'abanyamupira se bakora? Ikinyamupira rwose naho byakora da, ariko ikibazo harimo abantu benshi. Ahahaha, hano hantu kwaba abantu b'abahanga benshi twafatane. Ndebera kinyamupira umbwire. Nta gisere. Ah, rigane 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 ambo. Okay, twajya ahubwo, gira vuba vuba. Ndashima Aya, umusaraba. Uretse ntabwo biri kuvamo, reka nkwereke. Gatware neza gutya, ugatwarire ku inota rya nyuma nk'ikirango cya Champions League, sibyo? Ugatware gake ku inota Gutya, rya nyuma. kanyoroshya. Unyoroshya, unyoroshya. Twagiye. Haya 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 haya, ndabaramukije, ndabirije, ndabazuye. Njyewe ubazura nkaba ndi Axel Rugangura. Ibya Papa Miguel ndababwiza ukuri, kari agatwiko ko mu isi. Haya. Ntago ndi njyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye Rigani Rwaju. Rigani Rwaju, umeze ute? Banza utarazuka neza, wari unyibagiye ko nanjye mpari. Oya, ntacyo mbwira yawe, ntacyo mbwira. Nanjye ni sawa. Ni sawa cyane. Aho ibintu byariganiye, nanjye byari iby'iyo mu isi. Yego se. Ubundi nitwa Ndayishimiye, nuko nakunda kubivuga. Burya ni cyandayiri. Cyandayiri. Yambaye nka data ndayiri we, karabaye. Uretse turebe, buretse gatoya riga twitangire, ndabona ibintu bikomeye gusa. Abantu bo muri VIP mufite ikihe kibazo? Dore nk'uri uriya ashaka kuzuka, ntawe uramuzura. Se nk'uriya muntu, uriya we nini? Attention, ndabona bikomeye. Ibi ni ibiki? Ndabona yamva ko ndeba yirenzera, yamaye akavumbi kaaratumutse, igikori kiraturaguritse. Ibi ni ibiki? Ndebera neza, ye baba we, ikinonko kirashwa. Attention, reka ture kuri kuvuga umwe, ntabwo urazuka neza. Oya, reba neza. Ndabona ari impanga. Ni Ndabona impanga ari se ziriya impanga. mva? Reba neza. Ko mbona- Attention, ndabona zatakanye, agakori kari irangiga bamwegetse, akirangiga ni nini we. Attention, reka Reka turebe. turebe. Ni bande? Attention. Ni bande barazamuka? Reka ture ohoho, attention. Attention. Ye noneho buri kantu na buri nguni bazukiye rimwe. Attention we, rigana iva mu by'ubuntu n'inguni, ndabona ibintu bikomeye ahangaha. Dore VIP naho barampamagaye. Ibi ni ibikirado. Attention, ntabwo byoroshye cyane. Reka turebe Axel muri VIP, ntabwo byoroshye. Ndabona ikarori turagurika, reka turebe amaye nka tatanga. Uretse gatoya ndabona yababa ibi ni ibiki? Dore imvura iracataguritse hariya, shwanyagurika hariya, ndabona imva yirenga. Ibi ni iriya foto kincitse, iriya foto ni n'umwijima ariko ntabwo nyireba neza. Biriya ni ibiki? Reka dutegereze ibyo iramva turebe. Ariko riga uretse gatoya dutegereze ibyo iramva turebe ibyo ari byo. Ariko riga reka nkubaze akabazo. Urabona mu isi ugipfa cya gihe warapfuye, abantu i Nyarugenge basigara bavuga ngo uzize ibintu, ngo ntazi ibyo ari byo, ngo uzize umukobwa witwa Karumeri mwirirwana. Abandi baravuga ngo ikintu uzize, ngo uburozi bw'i Nyarugenge barakuroze. Axel, ikintu nakubwira, ab'isi n'ab'isi, urumva Nyarugenge bagira amagambo, bavuga ibyo bashatse byose. Urasa ku ntego. Buriya areba hatatse Axel buretse guhuka hano, ntabwo byoro. Iyi mva ninde uravamo ko mbona bishashagirana ninde? Ohoho, hatatse. Reba neza we, yababa we. Hatatse. Attention! Iye ni kitawe yemwe mwe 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 yemwe mwe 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 mwe, mwite Julius, mwite Shita Majike, yagiye yakira abantu benshi bagiye batandukanye. Burya rwa rukara rwari prank. Attention gatoya riga, uretse va mu by'umukara n'umweru, ndabona ibintu bikomeye ako VIP biregira n'akavuyo kabo. Biriya ni ibiki? Noneho ndabona ako none irasa. Hatanze, reka nizuriye hano muri regira, birakomeye, bahorana akavuyo. Ndabona imva none ko mbona bituragurika ni amafuku. Reka ohoho, ndabona amataka hejuru. Ibi ni gato irasanduka ngo bifite amashagagara. Biriya ni ibiki mwuka byaramye? Attention, reka turore ohoho. Ye baba we, ndeba sirasanduka ko gutigita iri kuvibura. Biriya ni ibikira? Uyu ni yako, uyu ni yako, uyu ni yako rwose. Ubukinga bongera inyana ubwatsi, ubukinga.